nkuko musanzwe mubimenyereye tubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye, ariko noneho uyu munsi ntabwo ari ibiganiro bya bindi musanzwe muzi mumenyereye by'abakozi bahura n'ibibazo cyangwa se by'abakoresha bagenda bahura n'ibibazo, ahubwo noneho twakiriye umubyeyi ugiye kutugezaho ubuhamya bwiwe. Afite ubuhamya, afite ibyagiye bimubaho mu buzima bwe bwa buri munsi bitandukanye, ni byinshi cyane. Niwe rero muri kumwe ahangaha kuri iyi kamera muri kubona, murabasanzwe mumenye. Nitwa Nyirambabazi Esperance, umubyeyi w'abana batandatu, ariko muri abo bana batandatu hakaba hariho babiri. Tubanze njye ndumva icyamfasha no gusenga. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe bukomeze kugera mu mitima yacu, ibyo ushaka buri byo bibaho nk'uko bibaho mu ijuru. Uwiteka ubane natwe, imbabazi zawe zitugote, amahoro yagure mu mitima yacu, mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'Umwuka wera, amen. Ubuhamya bwanjye mu mibereho yanjye, kuva ndi umwana nakuriye mu buzima butari bwiza, ariko nubwo nakuriye mu buzima butari bwiza nakomeje kujya senga. Ndi umwana wa muto w'umukobwa, senga Imana, ngera igihe nje mu mujyi wa Kigali numva ko aribwo buzima nabwo, ariko nubwo nageze mu mujyi wa Kigali nza ndi umwana, ndi umukozi wo mu rugo, ngira igihe ndashaka. Mu mishakire yanjye nakiza nigeze mbona mu rugo. Nabaye mu buzima bubi cyane cyane, ku buryo n'ubu ngubu tuvugana gutekereza umugabo kuri njyewe biri kure. Nabanye n'umugabo mfite imyaka 17, umugabo turabana, tubyarana umwana wa mbere avoka yapfuye, ubuzima burakomeza buranga, mba mu buzima bubi, ngira urugo rubi, mba mbyaye wa kabiri ubariho, mba mbyaye wa gatatu arapfa, mba mbyaye wa kane nawe arapfa, ndi muri ubwo buzima, mba mbyaye wa gatanu niwe uriho, mbyara n'uwa gatandatu nawe arapfa. Ariko nubwo byari bimeze gutyo, urugo rwari rubi, ubwo muri ubwo buzima bwose ndakomeza ndasenga, nkomeza kwegera Imana cyane, hari imisozi nkayiterera, n'ubuzima bugakomeza bukanga. Mba mu buzima bwo kwambara ubusa, mba mu buzima bwo kwicwa n'inzara, mba mu buzima bwo gukubitwa n'umugabo, ariko nkakomeza nkegera Imana ngasenga. Igihe kiragera mbona urugo ruranze, mfata inzira ndamutata ndagenda. Mu kugenda kwanjye n'ubundi nakomeje kuba mu buzima bugoye buruhije, ariko ndakomeza negera Imana cyane ndasenga. Imana ikajya ivuga ngo izabana nanjye, ikajya imbwira ngo irandinze, hamwe njye numvaga nagomba kubishyikira, ariko iranga nyine ndakomeza ngenda gutyo, ibana nanjye kugeza amagingo aya ngaya. Ubwo rero muri uko gutandukana umugabo wanjye ntiyarakijijwe, sinamenyaga aho yaraye, nkaba muri ubwo buzima, nkanga gutera induru n'umugabo, nkihangana, ngeraho nishakira akantu k'umushinga, nabwo mu rugo bikaba induru, nkabona urugo wapi, urugo rurananira, umugabo ambera mubi, sinjye wamubereye mubi niko navuga, nubwo bavuga ngo nawivuga mabi ameza ahari. Umugabo ambera mubi, biranga, abaturage bakaza bakatugira inama, abaturanyi bakatugira inama, umugabo nkabona wapi, njye nkomeza gusenga Imana, n'udufaranga mbonye nako tukagenda uko, nakomeza mba hafi yo gusenga, nkomeza gusenga, Imana ibana nanjye cyane. Ngeraho nyena hamwe mbura n'agasabune, nambara ibikweto bw'ubunyurane, nambara ubusa, ngeraho njya no kuba nabyara nta mwenda w'umwana mfite, nta gatenge mfite, ariko Imana ikomeza ingendera muri ubwo buzima. Yego. Ubwo igihe cyaje kugera nyine, uwo mugabo ndamureka, numva ko dutandukanye burundu, nkomeza gusenga Imana, Imana ikomeza kubana nanjye,
mpura n'imibereho mibi, mpura n'ubuzima bugoye, mbega birancanga numva ngera mu rwego rwo kuba nasaba gupfa. Nageze mu rwego rwo kwisabira gupfa, ngera mu rwego rwo gushaka kwiyahura, najya gusenga Imana ikambuza kwiyahura, mba mu buzima bw'agahinda, nararaga ndira, nirirwa ndira, niyerosaga amarira nkayisegura. Ubuzima bwanjye ari ubwo kurira, ubuzima bwanjye ari ubwo guhora mbabaye, ariko Imana ikomeza kubana nanjye kugeza saa izi ngizi. Ndimo gushima Imana, shima Imana yuko yabanye nanjye muri uko gusenga. Imana yaramfashije. Ubu ngubu ndashima Imana ko nubwo ndi jyenyine, ariko uko biri kose hari icyo Imana yagiye igenda ikora. Ubu ndambaye sinambaye ubusa, tubasha kurya. Kugeza ubu ngubu nakubwira nk'ababyeyi barushye bababaye ko bakwegera Imana, kuko nasanze Imana ishobora byose. Imana ariyo nkuru. Iyo wayihanze amaso ni gukoza isoni, iyo wayihanze amaso irakwambika, iyo wayihanze amaso irakugaburira, iyo wayihanze amaso ikubeshaho kandi ikakurindira n'umuryango. Muri ubwo buryo rero njye nabonye Imana cyane cyane. Nkababwira n'uburyo nafashe igiceri cy'ijana aricyo gishoro mfite. Wambaza ngo igiceri cy'ijana nagikoreshaga gute cyangwa cyabaye igishoro gute? Wenda tukiri aho ngaho, twagira ngo tukubaze ho gatoya, kuko utubwiye ubuhamya, ariko dukeneye kumva ido nido ubuhamya bwawe. Watubwiye uburyo watandukanye n'umugabo, utubwira uburyo bitarigenze neza nyine mu mishakire yawe. Ni byinshi ntabwo wabirambura, uragenda uca mu ncamake, ariko abanyarwanda badukurikiranye bakeneye kugira ngo bumve neza ubu ngubu imibereho ya mbere n'imibereho y'ubu wabitandukaniriza hehe? Uratubwiramo imibereho uriho ubu ngubu n'imibereho ya mbere, uze kubaho itandukaniro. Ngewe bitewe n'ubuzima nari ndimo mbana n'umugabo, kuko bwari bugoye kandi binduhije cyane, mpora ndira, nirirwa ndira, nkarara ndira mbana n'umugabo. Nkabona yuko kuba ndi kumwe n'umugabo nkumva ni agahinda gakomeye, ariko